Shalom shalom bene data, ndabashuje mu izina rya Kristo Yesu, mwese abakurikiye channel yacu ya Naweza TV muri uyu mwanya, muhawe ikaze kandi muri abantu b'agaciro cyane muri uyu murimo dukora. Imana ibaha umugisha. Turabashimira uburyo ki mukomeje kutuba hafi muri uyu murimo, kuwushyigikira, murabitwereka, muraduhamagara, mushyiraho za comments tukazibona. Ibyo bidutera imbaraga tukabona ko ibyo dukora ari by'agaciro kandi hari abantu bifitiye umumaro. Mujye muhabwa umugisha kandi mujye mumenya ko ibyo mukora ntabwo ari imfabusa. Umuhati wanyu ntabwo ari ubusa ku mwami. Imana izajya ibaha umugisha umunsi kundi, niko tubifuriza kandi nako tubasengera. Haleluya. Tugeze mu mwanya wacu mwiza rero kuganira ku ijambo ry'Imana. Yewe ndi mama Matilda, ku bantu bashobora kuba banyumvise uyu mwanya, na cyane ko iyi ari audio wenda bataza kuba bandeba, ariko niba bageze kuri iyi channel buriya baraza kumbona koko hari video zitandukanye. Muhabwe umugisha. Ingenzi si uko mbona no kumenya nuko tuganira ku ijambo ry'Imana kandi rikatugirira umumaro. Reka dutangire dusenga. Turagushimiye mwami Imana yacu, Imana yera yo kwizerwa, Imana idukunda kandi ikatwitaho, Imana ikora byinshi by'imbaraga n'iby'ubutwari ku buzima bwacu. Tugushimiye ko wakomeje kuturinda no kutugirira neza Mana. Kuva umwaka watangira wabaye mu ruhande rwacu, twagiye tubona ukuboko kwawe mu bintu bitandukanye. Wagiye uturengera kandi wagiye udutabara. Kenshi twararwaye uradukiza. Hari abagize ibibazo bitandukanye mwami Imana, abashonje warabagaburiye, abambaye ubusa warabambitse. Ni ukuri uri Imana kandi utwitaho mu buryo bwose. Nuhabwe icyubahiro n'ikuzo. Yewe n'abakunzi ba Naweza turagushimiye ko wabaye wo kwizerwa mu buzima bwacu. Muri uyu mwanya rero nabwo tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Mana, tuguhaye ikaze. Bana natwe, uturengere, utwigishe, uduhugure, tuganirize. Mwuka wera w'Imana, ntabwo twabishobora tutari kumwe nawe. Haba jyewe umwigisha, haba n'abakurikiye ijambo, twese ubuhanga bwacu ntabwo busingira ibyawe. Kereka mwuka wera ubanye natwe ukadushoboza, niho tumenya umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Urakoze rero, tuguhaye icyubahiro n'ikaze mu izina rya Kristo Yesu dusenze kandi tugushimira. Amen amen. Abakunzi ba Naweza, mufate Bibiliya zanyu tuganire ku ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya w'agaciro, ujye wumva ko ari umwanya udasanzwe mu buzima bwawe. Hari impamvu Imana iba yemeye ko umva ijambo ryayo. Wafata Bibiliya yawe, wafata telefoni yawe, wafata no muri za laptop dusigaye dufitemo ama Bibiliya. Nta rwitwazo, nta cyatuma tutumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo saba Imana kugendana nawe muri uku kwezi kwa 10. Haleluya. Saba Imana kugendana nawe muri uku kwezi kwa 10. Yesu ashimwe cyane. Wowe uzabona iri jambo ari mu kwezi kwa 10, usaba Imana kugendana nawe muri uku kwezi kwa 10. Uzaribona ari mu kwa 11, ubwo uzasaba Imana kugendana nawe muri icyo gihe uzaba urimo. Igihe cyose ijambo ry'Imana riba ari iry'agaciro igihe rikugereyeho, kandi Imana ivugana nawe kuri uwo munsi, ikaguha ibyo kurya by'uwo munsi, kandi ikarikoresha iby'ubutwari uwo munsi uriboneyeho. Haleluya. Mwami Imana rero abaha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva ibice 33, guhera ku murongo waho wa 12. Mose abwira Uwiteka ati, dore ujya untegeka uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo dutumanye. Ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Aramusubiza ati, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Mose aramubwira ati, ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino. Haleluya. Reka tugarukire hano ku murongo wa 15. Mwese abenshi inkuru za Mose murazizi. Mose yarayoboye ubwoko bw'Abisiraheli. Imana yari imuhaye inshingano zo kuyobora ubwoko bw'Abisiraheli. Ariko Mose yari abizi ko wenyine atabishobora. Yari azi ko nta mbaraga afite zatuma bishobora. Abwira Imana ati, Mana, ujya umbwira ngo nakugiriyeho umugisha, kandi niwe wampaye inshingano zo kuyobora ubu bwoko. Ibyo byose nibyo byatumye abwira Imana gutyo, kuko niyo yari yamuhaye inshingano zo kuyobora ubu bwoko. Ujya umbwira ngo nakugiriyeho umugisha, kandi ukambwira ngo urantumye ngo ninjyane ubu bwoko. Ariko Mana, ntabwo urambwira uwo dutumanye, kandi imbaraga zanjye ntizabishobora. Nutajyana nanjye, nutajyana natwe,
yewe n'ubwoko bwawe ntuzirirwe udukura ino. Yesu ashimwe cyane. Impamvu Mose yabwiye Imana ngo nutajyana natwe ntudukure ino, yari abizi neza ko atabishobora wenyine. Yari abizi ko buriya ari ubwoko bukomeye butagonda ijosi butumva. Yari abizi ko mu nzira bazahura n'ibibazo bitandukanye. Yari abizi ko mu butayu hakomeye. Mu butayu hari inyota, hari inzara. Yari abizi ko bazahura n'ibikoko muri icyo gihuru banyuramo, muri izo nzira banyuramo. Yari abizi ko bazanyura ahazamuka bakanyura ahamanuka. Yari abizi ko bazahura n'ibikomeye byinshi bica intege. Abona rero we wenyine n'aba ari uyoboye ubwo bwoko yuko atazabishobora. Abona ko imbaraga ze zitazabishobora. Abwira Imana ati, Imana, nubwo ujya umbwira ngo urantumye, kutarambwira udutumanye, ese jyewe nzashobora gute ubu bwoko ndi jyenyine? Ese ibyo tuzahurira nabyo mu nzira nabishobora? Ibyo bibazo byose ndiho mvuga ndibaza ko byari mu mutwe wa Mose, hamwe n'ibindi ntavuze cyangwa nawe wanabitekereza. Impamvu yabwiye Imana ngo nutajyana natwe ntuzadukure ino, nuko yari abizi yuko bitashoboka. Yari abizi ko urugendo rukomeye rurimo ibigeragezo byinshi n'intambara nyinshi. Hanyuma abwira Imana ati, Imana, ujya umbwira ngo nakugiriyeho umugisha. None se nakugiriyeho umugisha gute niba utazajyana natwe? Yesu ashimwe cyane. Mwene data, iki ni ikibazo nawe wakwibaza. Niba waragiriyeho umugisha ku Uwiteka, ukaba umuzi, umukorera, ugerageza kugendera mu nzira ze, birakwiriye ko umutumira ngo abane nawe muri byose. Mose abwira Imana ati, ntabwo nabishobora. Nutajyana natwe ntuzirirwe wirushya udukura ino, kuko sinzabishobora. Urugendo rwo mu butayu ntabwo nzarushobora ndi jyenyine, ari jye uyoboye ubu bwoko, kuko ndabona ko ubu bwoko butoroshye. Ariko Imana kuko ihora iri hafi yacu, kandi kuko yari yaragambiriye ko Mose ari uzayobora ubwo bwoko, iramubwira iti, Mose, humura nzajyana nawe. Ndabizi ko utabishobora tutari kumwe, ariko icyo nari nkeneye ni ukubimbwira. Yesu ashimwe cyane. Icyo Imana iba ikeneye ni uko tuyibwira, ni uko tuyitumira, ni uko tuyereka ko tutabishoboye, ni uko tuyereka ko twenyine ntacyo twageraho. Haleluya. Ni uko tuyegurira byose, ukayibwira uti, Mwami Imana, ntabyo nashobora ndi jyenyine. Yesu ashimwe cyane. Mose rero yagize ubwo butwari bwo gusanga Imana no kwitakambira no kwibwira ko adashoboye wenyine atari kumwe nayo. Nayo imwemerera kugendana nabo, kugendana n'ubwo bwoko. Inshingano zacu rero bene data, twebwe no gutumira Imana mu buzima bwacu bwose, mu mibereho yacu yose. Ni ukwiyegurira Imana, no kwiyereka ko ntacyo dushoboye turi twenyine. Yesu ashimwe cyane. Ni ukuyereka ko nta n'intambwe n'imwe twatera tutari kumwe nayo. Bityo rero mwene data, impamvu nakubwiye ngo saba Imana igendane nawe muri uku kwezi, ni uko ntacyo washobora, nanjye ntacyo nashobora. Ntabwo tuzi uku kwezi ibizaba biri imbere, ibyo tuzahura nabyo. Hari ibyiza ariko hari n'ibibi, hari n'ibiduhinyuza bitunaniza. Muri byose, byaba ari ibyo byiza, byaba ari n'ibigoye, birakwiriye ko dusaba Imana kugendana natwe. Birakwiriye ko Imana itubera umujyanama. Birakwiriye ko dusaba Imana ikajya iringaniza ahataringaniye imbere yacu. Igihe tugeze aho duhinyujwe, tubuze imbaraga, Imana ikaba mu ruhande rwacu ikaduha imbaraga. Haleluya. Kubera yuko Uwiteka niwe soko y'imbaraga, kandi Uwiteka adushoboza byose. Ijambo ry'Imana riravuga mu gitabo cy'Abafilipi ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Bivuze ngo mu bikomeye no mu biruhije ni Kristo ukuduha imbaraga. Hari n'ibyo tugeramo bikeneye ubwenge butandukanye n'ubwacu. Aho hose ni Kristo ugomba kubana natwe. Yesu ashimwe cyane. Rero tumira Imana, uyisabe igendane nawe muri uku kwezi. Ku kwezi kwa 10 kwegurira Umwami Imana. Ugusengere, usabe Imana igendane nawe, ikuyobore, ikwigishe, ikugire inama, ikurangaza imbere, ikubera ibyiringiro bizima. Nugira aho unanirwa, igufata ukuboko. Mwami Imana ahora yiteguye kutugirira neza, ahora arambuye ukuboko ategereje uwamuha ukuboko ngo agufate. Rero mwene data, wowe ube mu bantu biyegurira Imana muri uku kwezi. Ubwira Imana uti, Imana, warabanye nanjye, urandagira, urandinda, uranyobora. Kuva mu kwezi kwa mbere ntacyo nakuburanye, no muri uku kwa 10 reka nkubone. Ugendane nanjye, unyobore, unyigishe inzira zawe, ushoboze gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima, kandi unyobore muri uru rugendo kugira ngo nzasoze uku kwezi nda amahoro. Imana izakugirira neza,
ntabwo ijya yirengagiza gusenga kwacu, ntabwo ijya iba kure yacu, ahubwo hari igihe tubura ngo tuganire nayo, hari igihe tubura kandi turi abana bayo, twatataniye muri byinshi, ikadushaka ikatubura. Ariko wowe muri izi ntangiriro z'ukwezi, ibuka kwiyegurira Imana. Wegurire Imana umuryango wawe, wegurire Imana ibyo ukora byose, wegurire Imana ubuzima bwawe bw'umwuka n'ubw'umubiri, wegurire Imana gahunda zawe zose, imiryango yawe yose uyegurire Imana, inshuti zawe uzegurire Imana, itorero ryegurire Imana, ndetse n'igihugu cyegurire Imana. Uvuge ngo Mwami Imana, reka muri uku kwezi kwa 10 tubone ineza yawe, tubone imbabazi zawe, tubone gukomera kwawe mu byo tugerageza gukora byose. Haleluya. Umwami Imana ni umutunzi w'imbabazi kandi ni umutunzi wa byose. Isi n'ibiyuzuye biri mu biganza bye. Ibyo twifuza byose arabifite. Ibyo tubura byose niwe ubitegeka. Niba urwaye, egera Imana uyibwire uti Mwami Imana, muri uku kwezi ngirira neza. Kwezi gushize nkurangije mbabara, umubiri wanjye utanguye neza, hari ukuntu numva ntameze neza. Ndagusaba ngo muri uku kwezi unkorere igitangaza, umpe ubuzima bwiza. Wowe mushomeri, bwira Imana uti Imana, ndabizi aya mezi yose arangiye kuva umwaka watangira, nagerageje gushaka akazi sinakabona, ariko ndagusabye ngo Mwami Imana, uku kwezi kumbere imfura mu mezi, nkuboneremo umugisha, nkuboneremo ineza yawe, nkuboneremo imbabazi zawe. Ndakubwira ngo ubwire Imana ibyo ari byo byose wifuza muri uku kwezi kwa 10, uyegurire uku kwezi, uyisabe ngo Mwami gendana nanjye, nibwo nzashobora urugendo, nibwo nzashobora uku kwezi, nibwo nzashobora aka kazi yenda kagoye, cyangwa se ubushomeri. Nugendana nanjye ndabizi ko uzampa akazi, nugendana nanjye muri ibi bikomeye ndabizi ko uzabyoroshya. Haleluya. Nugendana nanjye Mwami, kuko wavuze ngo uzaringaniza ahataringaniye, ndabizi ko ugiye kuringaniza ibi bibazo byose ukabikuraho. Ndabizi ko ugiye kunshyirira inzira ahatari inzira, mu byo naniwe gucamo, kuko ndi umunyantege nkeya. Nubana nanjye Mwami, uzampa imbaraga. Saba Imana igendane nawe, ikwagure mu mwuka no mu mubiri, urushaho kwegera Imana, urushaho kubona ineza y'Imana. Ni ukuri izakugirira neza, kuko Imana yacu ni Imana yibwira kutugirira neza. Niko ijambo ryayo rivuga ngo erega ibyo nibwira kubagirira ni byiza si bibi. Ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cya Yeremiya. Ubwo rero umugambi w'Imana ari mwiza kuri twebwe, natwe dukora uruhare rwacu rwo kuyiyegurira, rwo kuyisanga, rwo kuyegera, rwo kuyinginga ngo ijyane natwe, kandi tuzabona ineza yayo. Mose amaze kuyinginga ngo ijyane nabo, yagendanye nabo, igenda ibashoboza mu bikomeye byinshi bitandukanye. Yewe bajya no kujya kure y'Imana kubera ibigeragezo kabiri hafi yabo, nubwo hari ubwo bacikaga intege, ariko Imana igasubiza intege mu buzima bwabo. Abashoboye kuyumvira, abashoboye kuyegura no kuba imbere yabo, no kugendana nayo, no kuyisaba kugendana nabo, yabagiriye neza. Hari abaguye mu butayu kuko bashatse kwiyobora batumviye Imana, ariko bagerageje kugendana n'Imana. Mwese murabizi ko bageze mu gihugu cy'i Kanani. Natwe rero dusaba Imana kugendana natwe, izatugirira neza, kuko Uwiteka abereye mwiza abamutegereza. Haleluya. Imana abaha umugisha mwese bakurikije ijambo ry'Imana, mugubwe neza kandi murushizeho kwegera Imana. Yavuze ngo nitumwegera nawe azatwegera, kandi ngo nitumutazaduta. Reka tumwegere kugira ngo twegere atugirire neza, natwe tuzaba abagabo bo kumuhamya. Ku kwezi ni kurangira, tuzatanga ubuhamya tuvuge ngo Mwami twarakubonye, turagushima ko twagusabye kugendana natwe, ukagenda natwe tukabona ineza yawe. Imana ribaho umugisha kandi bagire neza muri byose, mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ndagushimiye kubwira ijambo ryiza, wowe wemeye ko tuganira n'abana bawe. Ndabizi nta jambo ryawe rijya rizira ubusa, hari impamvu y'iri jambo. Gira neza ubwoko bwawe rero, abo bakwiyeguriye, abo baguhanze amaso, abo bashaka mu maso hawe Mwami, ntubasige ntubareke, ubaho umugisha muri uku kwezi, babone ineza yawe mu buryo bwose. Mwami Imana, ndabizi neza ko uhora witeguye kutugirira neza. Niyo mpamvu Mwami, nizeye ndashidikanya ko buri muntu wese ukurikira ijambo azabona ineza yawe mu buryo butandukanye, kuko Data wa twese uri mu ijuru
ijuru ntabwo ujya udusiga ntunaduhana. Ineza yawe n'imbabazi zawe n'ubundi nibyo bitubeshejeho. Rushizaho rero kutugirira neza no kutwambika imbaraga na cyane cyane zo gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima bihesha izina ryawe icyubahiro. Urakoze Mwami Imana ko witeguye kugira neza ubwoko bwawe. Ndabizi ko nzumva ubuhamya bw'imirimo n'ibitangaza wakoreye abakwiyeguriye bose bakaguhanga amaso, uku kwezi bakagushyira mu biganza byawe. Icyubahiro no kwimbazwa n'ibyo Mwami Imana mu izina rya Kristo Yesu. Bene data mwegera Imana nayo izabegera, kuko ni Imana isezeranya kandi igasoza. Yaravuze ngo nituyegera izatwegera, kandi ngo umugambi wayo ni mwiza ku bugingo bwacu. Muhabwe rero umugisha mwebwe n'abanyu bose mu izina rya Kristo Yesu. Mushizeho kurikira channel, tarakora subscribe muyikore, mujye musharinga ijambo ry'Imana kure no kukazogera gahari kugira ngo buri kintu cyose tunyuzaho uzajya ukibona, ntihakagira ikintu kigucika, utazajya ucika.